akira ubura oya nyanza ako nyanza nageruka nyanza nanubwi ufunga ne arije mutozwa nande eh mutoza acitwa rafiki oya nyanza twayikubitanye ebara injene se Jean Paul ngamwe ari na gahinde Jean Paul ngamwe mwirukanye Jean Paul engineer oya urani consultant eh rafiki ne mayihaye eh rafiki ariko rafikeze gutoza witwa munyankindi ni consultant pembeni hari rafikeze gutoza rafiki ndamwe rafiki ndamunza azigutoza ariko natinyi kipe twa rugende wabonye umpira kina rugende ni mbi cyane na ibyana rugende ni ibyana by'imyaka 10 ifite ibipeti yare bino afite nimero 10 uramuzamukana ngariko ndamugura muzamukana oya umutoza wungirije ni pekinyo eh pekinyo wungirije buriya wungirije buriya mwanya wanje no no buriya pekinyo mwanya wanje naje ninjye ruko mako wungirije coach eh ariko kwera nyina mikino ya premier league ndambwira rero nako byakunda mwanya ni muto eh ahita afata mwanya witwa pekinyo rero nabakubisa umunwa oya arayibari inyuma hari buriya ninjye ninjye mutoza wungirije ugende match abona yose yose ninjye nda pekinyo za wa gatatu match abona pepiniere nayirebye eh ndebo buryo pepiniere gwira rugenda yikubisa umupira kandi pepiniere nabanje gutsinda ndeze gukena attention coach akababwira ati mipira ijye imbere gusa ngo nagashaka gutoza nka rite oya nagashaka ibintu bya rite coach yasani ngo gahunda ya rite tanaga yumva ni mipira ijye imbere eh mbere tu ako rugenda ufite abakinyi beza afite umuzamu umuzamu we neza neza ni Copa and Pesa yo wa Marcelo Bielsa numwana amata bajojo ba mu maso ariko akawufata ariko umupira arawufite eh nibyo ngiye ngiye dukeneye ariko nyanza ibintu byayibaye abantu dukeneye abatoza bakinye batoye babana bakabatinyura ubwoba abantu b'inyanza baramutse ise wayikubise bingahe gicumbi yabakubise uyo bibiri kimwe gicumbi yabakubise umupira nyanza bagwa twa hano hantu hawo zari abakinyi bazo umupira byagenze bite amacenga shadada arakubita garura hirya akubita witwa kenge okenge rukeven we kapiteni wacu rukeven mwakiyo okenge rukeven mwakiyo wamubonye umupira kina mambo bamubonye rucogoza imabure gicumbi muhumure wa mara bamubonye oya yamaye gada umuzamu ni Kasim kuno Kasim vo Mare Sport ama yatwa igikombe cya champion muri rey ari muri gicumbi adakinye ariko ariko adakinye nabo yajyagamo maze impaka cy'iyi mikino 13 ari umuntu umuze uva ni mwakinye imikino 5 Kasim nta match yigeze maze impaka cy'iyi kuri champion nabisubiyemo ni mugoroba na mwanze yabarakinye koko sanga kinye imikino 5 Kasim na match yabo amahe kare kwinikira Kasim ariko urabizi ko ari former APR Football Club inde Kasim buya na academy ya pili eh niyo mpamvu yagiye muri gicumbi burya zifite aho zihurira na academy ya pili buri buri akasime kuri muri academy ya pili eh ikipe twa nyanza abantu b'inyanza nta mupira habe namba barahubuga gusa turakira rugende kwa kabiri coach ni inde wa nyanza ni nshuti yanjye se inde se coach yimbungira se oya mbungira abacabuka hirya gato ariko turakira rugende kwa kabiri gicumbi ni tarya bitatu sinzata nzagumayo aguha itsinda rugende ni tarya bitatu igicumbi umupira ndawureka abantu bagize ngo rero ngo urukundo ye ngo wakonze ngo ngo umupira ngo urigo mwagumbye kuneka ngagaruka kwesha nifashe njya kuri match ya rugende na pepiniere ariko ngira ngo ntanga amakuru igicumbi ari ukuneka mbabwire ni rugende ikintu irya imipira imbere coach asani namubonye imbere tu ntagari gutya se eh karakare ka tubereshe hagati tuzamuke gutya wapi nagari gutya wapi gahunda nagari yongi hanyuma yego akazi kamaze gutangira kangire gutya ubu gakabye ubise gutya gutya naje gusanga ari ibintu binagize oya izi ngizi ni za mafu kintu kintu kitwa ni igikabye iki oya ukuyeho filme ukize y'izamaso gahunda ni uko nk'uko ibigomba kugenda Martin Atkinson ni ugiye gusifura match ya West Ham ndetse n'ikipe ya Manchester United